kujya gukererwa abantu ah kandi ufite misiyo ngomba kujyamo kanya rwose. Ushaka nko kamutukirega burya nubwo nta mukunda we yahunda kandi amuzira umuryango kigiye kujya muri za misiyo kizamara iminsi ngahe hoya urabyumva nabi igihugu ni nkaho ari icyacu tugiye kwisanzura oya ariko nawe gusire ndanagukumva ariko hagati aho ngaho kasha cyenda mushinwa narakize koko navutse neza kwe ubi kigore nacyo kiraho kirasamye giye muri za misiyo z'akazi ariko sha wasi bafashe muri izi gahunda ndimo anza nzisanga mu murwa mukuru wa Espagne fite umukomisiyoneri wanjye ndamwizeye azajya babeshya beshya amberaho ntari nanjye nkorera amafaranga kahave apo ifaranga ryanjye rikomeze ryinjire kandi kire muri misiyo hungu yewe ntikwibagirwa agaseka cyane atayo oya ni ukuntu umeze ariko umeze usuzi ko ngo ari bibe byanjye nawe twasubira rero mu gihe kwita ku mugabo kandi pole agira isafari sawa cyashyira wambaye neza na merisi shari cyashyira utwo shodire arwaye kuva ryari cyamaze iminsi yararwaye ntabwo nigeze mbimenya cyane ko ariko muzi ikintu merisi kandi urabona piguye neza merisi watetse cyane neza kiraryoshye cyane uzi ko agiye kujya muri misiyo koko pe ntabwo ari kinini shari ari kinini rwose nzajya nkuhamagara cyane nk'uko nabikoraga cyagiye nkutereta nk'uko nabikoraga nkutereta nibyo nzajya nkora gusa ntabwo nzatinda mama ntabwo nzatinda ariko reka tubanze dukore n'amafaranga reka amafaranga niyo ya mbere ntafite n'amafaranga ubu ngubu ntabwo mba afite umugore mwiza ndagukunda nanjye I love you too mwa mfashe rwose bisangeyo ni karibu ni karibu aho neza shodiro we ndahabuze shobora kubona andi yicara mva reka nkubwire ikintu cyari cyiza yangiza amahirwe ndahagusanze rwose mva niba ari ukutagira kivugire niba ari ukubera ko ndi nyakamwe nyine ndi nyakamwe nigendaho mva abayobozi b'ina b'abayobozi bose mva bangiza wumve ngo barantamye ntabwo ushaka kubyumva niba hari ikintu ariko mfashe siye neza uwageze kwa nyabirungu ntashobora kugenda atabonye igisubizo basi reka nicaje ngaho tuza ubu umaze kwicara
umbwire ikibazo ufite ikibazo ufitanye n'abayobozi wagize amahirwe wageze kwa Nyabirungu ndi umukomisiyoneri w'abantu n'ibintu ndagukemurira ikibazo reka nkubaze ntabwo uzi kakabari kanjye kakabari kawe twanyweragamo kaka ndi mwajyaga muze mukanyweramo mpaka bugacye kwashuwa diri ngaho ubu rero abayobozi baritonze barikora baraza bahita bakubitaho ikigufuri kandi shani njye ndabizi ko mujya muvugana mujya muvugana muri shuti ndabizi kandi hari umuntu wambwiye ngo barya akantu rero rwose ndumva nakwisabira umva tugashaka ukuntu tubigenza ukavugana nabo ukabacururutsa si nyuma y'ibyo tubari hariya dukora kuko iki ngiye akajya katakora ahubwo se kuki ari kugeza uzabageze bake afite amahirwe barakora ariko nawe afite amahirwe barakora nta kibazo kuko se ni ibyo reka buri muyobozi gato ndaje abayobozi babaye abayobozi ubwo nawe baje kureba kwishyura amafaranga tuzakoresha ibyo nabirangije turashyira nzagura inka izo n'umurima mu cyaro urumva ko kwishyura wajya umenya ubwenge inka ubutaka abandi bagabo bagura imodoka wowe uzajya uhora muri biri kandi amaguru nawe guhagarose wo kugenderaho si uko ntarenze uko hari ukurakara usukuri iserere ariko shere reka ibyo bintu tuzabiganira mvuye muri misi ahubwo reka hano usigire sheke uzakoresha ukemura ibibazo byose byo mu rugo nawe ndishyiriga n'ibyo kwigaho so urugendo rwiza shere bebe kayote wanje ameze neza sha nanjye nawe ngukumbuye oya sha ni umuntu twavuganaga nyine ntago nashakaga ko abona ko tuziranye oya nta wundi musheri nagira ni wowe ntubizi se gusa urashaka ko mukubwira koko ehe nyine ni shu ibya cya kibanza turaza kureba mezire zacyo turakigurisha ngibibanza turakigurisha nta kibazo rwose kankubye imbwa gusa inka n'imirima namaze kumbera inka mu zindi wese ninde kandi umpamaga iyo rwa mukire wanjye uri shuru wumvije ko mushinwa yari adufasha wumvije ko nahise mujijisha ngo tugiye muri za miso kizamara igihe kinini ati igihumbi magana aya urabyumva ni njye nawe nta kirogoye urabyumva ngaho ni nyuma ya saa sita ubwo nabyumva turisanzura zabaye ya mbabarire gato naho ubundi ushobora kuti ni we muntu wenyine ushidikanya nta komisiyo n'imwe najyamo cyangwa nigeze njyamo binani n'abandi bose nuko njya numva oya jyewe ibijyanye no guhuza abantu n'ibintu byawe rega mwere umunsi umwe nahuye n'umwana bashaka ko mugurishiriza imodoka ese aho uzi kuvuga icyarabo iyo tugeze muri komisiyo byose turabikora yarandebye abarambwiye ngo ino mirimo minuni ubwo akaba mbaje ngo koko uzayigurisha nanjye ndamureba hikawa ntitaba kiri narenze umwe ubwo rero niba uzi gukora komisiyo ndumva komisiyo yarazi ko zizihagije narazikoze ubwo rero ntibakurikiye n'iyanjye nanjye rero iyanjye yijyemo neza noneho nteye rwose igisigaye ngize amahirwe ndashaka gukora komisiyo yo guhuza imana n'abantu kuko abantu batagitura nayo nayo ariko noneho
Nini byo twabivuye abamba barawinsetsa rwose ntiyarukunsetsa wansekeje. Ahubwo mbwira, bigende gute kugira ngo tubemeze neza abashyira agapira hasi? Uruvugiro. Ega burya ntawe uragiriza dakama. Ikwemeza. Telefoni si yayindi se usanzwe ukoresha? Niyo ngiyo ntigirinda. Rwose ndahita mbikora aka kanya. Wowe wohereje 50 andi uzayama mbirangije. Nta kibazo. Ariko andi umva nzayaguhereza kuko afiyeri zose zirangiye. Nzabikora. Tubyumvikane. Kandi ntuzambere nyatsi nk'aba bandi bose. Tuzakorana neza utagira ngo nibaba kuri sinzi. Andi nzayaguhereza rwose ubwo ngubwo nyine gahunda zirangiye. Afiyeri ntizirangire. Nzahita nkoheza gahunda. Noneho ahubwo reka njye nigendere ukomeze gahunda zawe nanjye ngiye mu kazi kanjye. Wanarikoze ndumva telefoni isoko. Cyane. Igumana akazi kawe nanjye kandi mfite ibintu. Sawa sawa urakoze cyane. Sawa. Ubwo ngubwo tuzaba tuvugana. Cyese na umunezero mfite kuri telekomu. Kokoze. Nini rwose? Ndiye wandi manisha mu cyaro. Nange yashyize n'intune mu songo. Aba mama ndere burya mvuka abantu. Umbanyeze muri nijo. Shinda ko bose nshimo no gukunda wenda gutuka. Nzajya mbana nawe, ngarame nawe, urabyumva ute? Cheers. Cheers. Iyi misiyoni ni ayirose icyo nzi mushinwa ari amamu menshi ayimaze iminsi mbirota none ndabifati aho kano kagabo hano katevangamo ngiye kugakubita imbavu nzimena ngo nimurakire murakire musigire musigire murakire Mkagusa, makasi. Urabu nukunu nyandusha. Uhundi kwa mmeroka na hamusamba nyojiri mbaraka. Uwezo kufuna gulimba vaziva nyehehi. Sike. Nzani nani niwe ni ichari. Tata nyame, kumvika nukigoto uyo. Mkwe kujini, uyo tanga hili jeno jendu visa kudu. Sibyo. Uratini uti, wawo mfata mumashati, wawo nyana imga wawo. Ndayakubye murampamagana ya cyangwa amafoto yanyu byose nkire hanze ndabona mushimo nama Yes mushinwa Ah na dosiye dimwe njye mu gipfe dosiye Eh narayanyije ndu ndayifite hano mu biganza byanjye